uyu munsi tugiye kuvuga kuri aya mavuta ya chateau rouge éclaircisse yo gukoresha mu maso hamwe no ku mubiri wose reka mubanze nyashyireho kugira ngo mubanze mureba ayo ariyo kuko bafite amavuta menshi atandukanye ayo ngiyo ndi kuvuga ni aya ngaya nyine ya éclaircisse aya rero niyo ndi kuvuga ni chateau rouge le de bote adusisa Eklerisi san, niko yandit se ou. Non akaba yandit se ou, yu kwa li naya ba, naya bida vura, ba metis, ni bint. Non no ho, uh, ayangaya yandit se ou, chato ruj de do bote eklerisi san, vizaj e kor. Aya bidi, ibi nou bidi, mwob djen taku mera, chim gen yon di kufuga ou. aya mavuta rero abantu benshi mwari arayambajije noneho hari ibibazo bibiri bibiri bikomeye cyane abantu benshi bagiye basubiramo bambaza bambaza nibyo ngiye gusubiza uyu munsi nihuta ikibazo cya mbere ese amavuta arimo idorokinone ikindi kibazo arimo idorokinone cyangwa kojikaside biriya bintu nyine gica uruhu rw'umuntu icyo ni cyo mbere ikibazo cya kabiri ni ese aya mavuta koko arakesha arakesha waba uri igikara akaguhereza uruhu rwa shokora ukuntu atagiye kugutukuza cyane waba uri imibiri yombi ukaba inzobe waba uri inzobe inzobe yawe ikiyongera ariko ntitagiye kuba ibintu byo kugutukuza kugutukuza ibyo bibazo bibiri rero nibyo ngiye gusubiza muri iyi noneho rero ndagira ngo mansitsi uhuza umuryango wanjye wa yutube murakaza neza hari uyu munsi ndashaka kandi kantu ntihuta hari abantu twatangiranye guhera mbeze guhera kera mutajya musiba no kukiriraho komantere ntiwugire ngo ndabibagirwa oya ntabwo mbibagirwa hari abantu muri ya videwo zanjye ikapfa kugeraho mugahita mugireba ndababona inesi ndakubona usiga ukunda kuba uwa mbere ku mavidewo yanjye ndabashimira cyane ntiwugire ngo ntagumva mbabona ndabashimira cyane so nimba rero uje hano bwa mbere ngewe ni fani hano tuba ku bintu byinshi cyane bitandukanye twita cyane cyane kubintu byerekeranye n'uruhu ariko n'ibindi bintu byinshi cyane turabivuga mbese cyane cyane tukibanda ku gitsina gore birumvikana turabamikazini twebwe tugomba kugira ibyiza <laughs> ibyiza kuruta abandi bose so ibintu byo kwita ku mubiri wacu biba ari ibintu by'ingenzi hano rero nibyo biba byuzuyeho so nimba utarakora subscribe ntiwibagirwe kuza kuyikora kugira ngo winjire mu muryango wacu okay reka rero byinjiramo nihuta ikibazo cyambe aya mavuta arimo idorokinone oya nta idorokinone iri muri aya mavuta nta na kojike mbese nta kintu na kimwe kirimo nuza kompozisiyo zayo zose ibintu byayo byose birimo ntabirebye ntayirimo kandi nakoze n'ubundi bushakashatsi hirya no hino ngo ndebe koko nimba wenda hatari amavuta bajya nka kuriya Bedo twayivuzeho ubushize bafite amavuta atarimo idorokinone bagira n'ayandi arimo hidrokinone ushobora kujya kugurira umunsi ukagura ahantu harimo aya arimo idorokinone kuko ntabwo biba byanditseho ngo ni idorokinone ubwo rero birumvikana yuko ushobora na hano gutekereza ati wenda shato huje nayo irimo idorokinone ariko bafite arimo idorokinone bafite atarimo idorokinone oya nta idorokinone irimo muri aya mavuta yawe impamvu rero nashatse kubereka ari amavuta neza ni iyi ngiyi murabona aya ngaya na ameze nk'ari amavuta naberetse mbere ntibyenda kumera kimwe uretse ko yo yanditseho redibuti idarata ekilarisisa mu gihe yayandi yanditseho redobo reka yayandi nayo nyashyireho umurebe uko aho bitandukaniye aya ngaya rero yo arimo kojike asidi kojike asidi ni nka idorokinoni aya ngaya ntabwo ariyo ndi kuvugaho uyu munsi ntahanahuriye nayo ndi kuvugaho ndi kuvugaho kurariya abiri yonyine aya ngaya arimo kojike asidi twazabivugaho ubutaha kuko nayo imeze nka idorokinoni yabo none icyo ngicyo ni cyari icya mbere icya kabiri none se aya mavuta arakesha koko akakugira inzobe biriya byose nari rimaze kuvuga mbere oya aya mavuta aramutse agukesheje nta kumirwa nakumirwa ati kubera iki ndagira ngo kubivuga hano umuntu ukoresha ishato huje yonyine ari amavuta yonyine akoresha mu maso n'umubiri we buze kumbabarira utwandikire komantere kuri iyi videwo ikindi kandi muze kumfasha mukoresha iyi videwo mushya yaringa iyi videwo mbese tugiye gukora ubushakashatsi ushobora kwishyaringa umuntu bigakubitana ko akoresha ashato huje agahita tukabimenya koko ngewe nkurikije ibintu byose biri muri aya mavuta amavuta reka nze mbibashyirire hano ibintu biri muri aya mavuta ntago ashobora kugukesha kubwo arakugira igikara Yesu uragenda ube nyirabukara niba wumva mvuga ngo nyirabukara ntuze kugira ngo ni ikintu kibi oya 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 nk'uko nkunda kwivuga kuri inshina yanjye uruhu rw'igikara abantu b'igikara ubu ufite amahirwe menshi yo kutarwara kanseri y'uruhu ariko ibyo ntibikubuza gushyiraho sanisikirini kuko hari abantu batekerezaga abantu b'igikara ntibibakeneye sunscreen urayikeneye inshuti yanjye none sanisikirini ni ikintu kiri ni ni amavuta arinda imirasire y'izuba kwinjira mu ruhu rwawe kugira ngo urwice none ikindi kintu uba ufite uruhu rwawe ntago rusaza vuba abantu bafite uruhu abantu b'igikara abantu b'inzoburu bazazana iminkanyari wowe ukimereye gutya urumva so kuva igikara ntago ari bibi gusa impamvu mba ndikubivuga gutya ni uko ugiye kugura aya mavuta ya ekirerisisa ubu uri kugira ngo ube inzobe rero kuba yakugira igikara ahongaho urumva ko ari ikibazo ya noneho impamvu ntiyihe njyewe utamvuga muri aka kanya ni ukwere ko iyi porodagiti narayivuze ubushize muri konti iri ahangaha iri no hejuru iyi parafinumu parafinumu likwiryumu iyi ngiyi iyi porodagiti ikugira igikara ni ukuvuga ngo ni porodagiti ofu ete narayivuzeho cyane se nshaka kuyisubiramo iva kuri peteroli bakunda kwishyira mu mavuta y'abantu bashaka kubigika igika ku buronza abazungu kuno bakunda kuzana uruhu nyine kuba bajya bajya ku zuba kugira ngo babigikara n'ibindi bintu amavuta yabo ashaka kubagira igikara haba harimo iyi porodagiti kugira ngo ize kubagira igikara ni ukuvuga ngo iyo ugiye ku zuba uwakoresheje amavuta arimo iyi porodagiti ubigikara noneho ikindi kintu nashaka kubivuga ni uko ikintu gitangaje kuri aya mavuta iyi iri hejuru iri kuri lisite yo hejuru burya murabona iyi porodagiti yaba iri hano hasi kuri lisite yo hasi ku bintu biri hasi bishatse kuvuga yuko yaba ifite konsantaration nkeya cyane ku buryo ushobora kuba nta n'ikintu uribuze guhindura ku ruhu rwawe ariko kuba iri kuri ibi bintu byo hejuru bishatse kuvuga ko ufite konsantaration nyinshi muri aya mavuta ku buryo byanga byakunda nta kuntu itari buze kukugira igikara niba uri umuntu uryamye abizi abantu tugira uruhu rutandukanye ushobora kuba ukwibaza ati nge si yangize igikara ariko nta aya mavuta ashobora kugutukuza aya mavuta agutukuje nta kumirwa yaba hari ikintu kirimo batatubwira ntabwo ashobora kugutukuza noneho Ni ukuvuga ngo ushobora kuba ufite uruhu rutajya rupfa nyine ku guhinduka so aya mavuta ukaba wayisiga ukaguma uko wari uri kuza kuba igikara ariko nimba ariko ubundi nkurikije bino bintu birimo nta ntanubwo ari imwe irimo ntanubwo ari imwe irimo biratangaje cyane kuko bayishyize hejuru ubwo rero mu yandi magambo iki kibazo ngisubije mu magambo makeya kuri njyewe aya mavuta ntago ashobora kukugira inzobe ntago ashobora kukuguhereza uruhu nyine rwasho biriya byose nari ndi kuvuga mbere ahubwo yakugira igikara igihe cyose ugiye kuzuba kere kuri uyu muntu utajya ujya kuzuba cyangwa ukayisiga ahantu izuba ritari buze kugera sibyo ayandi mavuta menshi cyane ya shato huje rero yo arimo iyo bita kojika asidi ni ukuvuga ngo kabisa arimo nubwo ni ra nayo irimo iri hejuru ariko kuba harimo koji asidi bishobora kuza gutuma aribuze ku kwekeri sisa noneho kubera ko harimo iriya poroduwi bikaza gutuma aribuze kugwereza nyine uruhu rusanzwe utari buze kugenda ngo utukure cyane ariko hafi y'ayandi yose agiye arimo koji asidi ikindi kintu natekereje ni ukuntu aya mavuta yabo bujuje iriya porodagiti bayujujemo kandi ni porodagiti ihendutse rero aya mavuta yakagombye kuza nyamara ahendutse no kuruta ukuntagura pe kuko iriya porodagiti iri mu maporodagiti mu maingrediye ya mbere ahendutse pe ubwo rero hano muribuka ndi gukora ndi gukora video ya Françoise bedonali nabanje kubahamagara ndababaza ni nabo bambwiye ko bafite amavuta abamo edurokinone natabamo edurokinone njye ntabwo nari mbizi imbere ariko ntuza shato rouge ntago nigeze mbahamagara ndashaka kuzabahamagara impamvu ushaka kuzabahamagara niyi kubera iki mukora amavuta muyita ekirerisisa kandi mubizi neza yuko amavuta atari buze kugira umuntu inzobe kuri twebwa birabur y uvuze ngo eclerisisa biba bishatse ko uruhu rwawe nibra ruribuze kuzana akayobeho gatoya nagaruka na kugenda kugutukuza ruba ruribuze kuzana ekra kubirabura nyine kuzanira kayobe nicyo kibazo rero nashaka kubabaza ariko nanone ntekereza ko impamvu mavuta bayita eesisa ntekereza impamvu ebyiri impamvu ya mbere ishobora kuba uko aya mavuta akore abazungu sibyo abazungu iyo bari muri cya gihe cy'ubukonje wenda uruhu rwabo rukagenda rukaba umweru babaye inzobe cyane mbese babaye umweru ntabwo babikunda babikunda iyo akazuba kaje izuba rikabagira igikara ho gatoya biriya rero niyo ekara uruhu rwa ekara bishatse kuvuga nyine ko uri ni nko gushayininga reka ariko byita ariko atari ko byitwa nyine kuzana ekara uruhu rwawe ukabona ka rupika eee rurapika abazungu rero uruhu rwabo rupika ari uko babaye igikara nibwo ubona nyine uruhu rwe ruri gupika ukuntu naho iyo babaye inzobe cyane kuri aya ntabwo uruhu rwabo ruri gupika bishobora rero kuba aricyo bishatse kuvuga ari ekirerisisa yo kugwereza ekara ku ruhu rwawe ku bazungu iki kintu nagira ngo isobanurireho byanditseho neza cyane ko aya mavuta yagenewe abirabura abametisi n'abantu bafite uruhu nyine rwijimye ni hantu handitse ko yagenewe abazungu icyo naryo gusobanura ni uko wenda bayakora bagitangira kuyakora bari bayagenewe ari abazungu bazayakoresha noneho nyuma baza gusanga burya abirabura ari twe tugura amavuta cyane kuruta abazungu barangije bahita bayahindura ay'abirabura ariko foru ni ntibayihindura barakomeza bakorayo yarasanzwe nibyo natekereje ibingibi nta muntu wabimbye nibyo nitekerereje mu mutwe ndi kuvuga ni ukubera iki bashyiramo bino bintu kandi babizi neza umuntu ukora amavuta babizi yuko aya mavuta ari buze kuguhindura igikara ikindi kintu tutagomba kuyibagiza niuko iyi yingi iyingiy'i parafinum iyingi irahendutse bya hatari irahendutse bya hatari rero kuyuzuza muri aya mavuta birumvikana ubundi gusa nyine igiciro cy'aya mavuta ubikurikije ukuntu iyi prodakiti ihendutse kandi n'ukuntu bayujujemo biragaragara ko iri mu ma menshi cyane muri aya mavuta aya mavuta yakagombye kuba ahendutse ariko wenda ni mu bishaka nzabahamagara tubabaze impamvu igindi impamvu ya kabiri yaba barashyizeho ekirerisi ni ukubera yuko batekereza ko tukira bagamuha ati nibabona ahanditse klerisisa barahita babigura ntugire ikibazo barahita babigura bagahita babyandikaho kugira ngo tuze kubigura ya ikindi kintu cya gatatu nashatse kuvuga ariko ntabwo cyari kiri mu bitekerezo byanjye nakibonye ari uko njya gukora ubushakashatsi kuri site zabo njya kuri za facebook niba ikimura biza ahantu njya gushakisha ahantu bagiye babyandika wenda ndeba ahantu nzagusanga ahantu bari kuvuga ngo aya mavuta ngo ni byiza kuyakoreshanya ngo na gomaje yayo gomaje niko waba ufite ufite ni nka hirya wayita mukira ni nka game uba ugomba gukoresha game yose udakoresha game yose nta kintu biraba bimaze aya mavuta nyine wayakoresheje uri umuntu ushaka kwidira turuhu rwawe ariko byose nabivuze ntabwo nshaka kubisubiramo ariko nyine aho ngaho bari bari kuvuga ngo ngo ni ngo ngo kugira ngo ubone efe ngo nziza cyane ngo ube ugomba gukoresha gomaje yose nako nuza yose bino byose nyine ubwo ntago urubyumva bishobora gutwara amafaranga menshi ariko uri umuntu wenda ushaka kwiye kandi utari ukoresha ibintu birimo idarapo none niba ikizogo nako iyo game yose ushobora kumva wayigura nimba mushaka ko nzareba ibintu biri muri iyo game tukareba n'ibintu birimo kuko nimba bishobora guhindura uruhu rwawe muzambwire nabyo tubirebe nibyo rero ni uko kuko ndashaka gusoza videwo ariko ndagira ngo nogere mbabwire mwibuke ko turimo turakora bya bintu byo kunda byo kugabanya byo kugira mu nda zeru ntimugire ngo narabyibagire mu miziti ndaza mbabwire byose ukuntu biri kugenda noneho hari ibyayi abantu bagiye bambwira byo kugerageza n'ibindi mfite kuri lisite ibintu byose muba munsi ko twagerageza nimugire cyangwa yuko mbibabwiraho nimugire ikibazo byose mfite lisite kugira ngo byose tuzajye tubivugaho rero mwakoze cyane kurikiraniye ibidobo mukomeze mugire ibihe byiza ntaho ubutaha